Shalom shalom, abatumirwa ba Peace Show. Uyu ni wa munsi mwiza kandi kuko bisanzwe dutaramana. Hanyuma uyu munsi nazanye umutumigwa. Umutumigwa wacu ni umutumigwa uri butwinjize mu mavuta yo kuramya, aho agiye kuturirimbira indirimbo twese naje ubwanje turafatikanya, ariko aho ngenda mzica aragenda anyigisha. Ariko uyu munsi ni umunsi wo kuramya mu ndirimbo zo mu gitabo, gushimisha ndetse n'agakiza. Niyazamo n'ibiswahili turabishiramo, ntacyo bitwaye, kandi ndahamya ko mugenda mufashwa. Aho uri hose tuguhaye ikaze muri uyu mwanya kugira ngo dufatikanye muri uyu mwanya wo kwishimira Imana. Reka mwakire, ndakwakira umutumirwa, muhaye ikaze kuri LPS Show, mu kibanza cyiza abantu benshi bamaze kwishimira, kandi dukomeje kwakira abantu benshi kugira ngo baze bacisangemo. Nawe rero tuguhaye ikaze, n'ubundi urafata umwanya muto ubwire abadukurikiranye amazina, hanyuma ubone ko twinjiza mu mavuta yo kuramya Imana. Ni karibu, turakwakiriye. Ku mazina banyita Jori Nyaribugwa, ndangwa n'ibyo ngibyo. Ya, amazina ye ni Nyaribugwa Jori, ayo arahagije. Ibindi birenze aho ngaho, ni umutumirwa mukuru, umutumirwa mukuru udasanzwe ukomeye cyane kuri LPC Show, ariko kandi ni nawe nyirayo. Gusa tumuhaye agaciro kuba yemeye kuduha umwanya we, ndetse no kuba agiye kutwinjiza mu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana mu ndirimbo nkizi zo mu gitabo. Abazizi n'abatazizi nkatwe turagenda twiga, aragenda anyigisha uyu munsi, namwe mwige. Ni karibu, reka tuguheze umwanya dushire muri ayo mavuta. Reka turirimbe indirimbo yo mu gushimisha. Tugiye mbese kwiga indirimbo zo mu bitabo, ariko naje sinzizi zose. Turaririmba iyo tuzi dufatikanye. Ni amahoro, jeweho ndagenda nzinjiramo zose. Ndi umuntu woroshe kwigisha cyane, kwigishwa. Ndi umuntu woroshe kwigishwa, sinzagora nanjye. Aho umuntu atembereye ndashobora kujya kuhatemba nanjye nkamusanga. Naje sinzizi zose. Tubanze turirimbe iyo mu gushimisha 120, tuvuge mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu umvugira. Izi ni indirimbo nziza cyane dukunda twese, tugomba gushyiramo imbaraga kwiga indirimbo nziza zakozwe mu mavuta nubwo tutazizi. Abahanzi bazo bazirimbye amavuta, kandi urebe ukuntu umusare zitazi zita amavuta kandi zimaze imyaka. Si ni ukuziga ibanga ryari rihishe muri aba bahanzi bahimbye zino ndirimbo. Bazikoranye ubuhanga Naho cyane. ari izo njewe ndi mu gukora, bwaca nkumva zataye amavuta nkahita nzishyira ku ruhande. Ariko aba ngaba sinzi bo imbaraga bakoresheje aho bari bicaye kugira ngo bazihimbe zibe imyaka n'imyaka, ariko tukaba tuba tuziririmba natwe tukumva zifite amavuta yose. Izawe zo nyine nta mavuta ubwo. Eh, zifite amavuta. Sawa, reka tumuhe umwanya, niwe ugiye kutuyobora muri iki Turirimbe gitaramo. ino ndirimbo tuyifatikanye twese. Hanyuma muzogenda mutubwira indirimbo namwe mukunze, tuzige tuziririmbane. Je nkunda kwiga. Tugure ibitabo. Hari niba muri telefone, ariko ubona Cyangwa muri downloadinga muri telefone. telefone ye zirahari. Muri telefone ziba zirimo. Turirimbe. Mfite ibitero bitatu. Nta sensi dufite, turagendera ku majwi acanze arimo ibirungo byinshi. Mw'ijuru imbere y'Imana mfite umuntu uvugira, n'umukuru w'abatambyi, kandi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryanje riri ku mutima we, ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanje, ashaka kunyihebesha nzantumbira mu ijuru, reba y'Umukiza wanje wanyiguyeho byose. Kera yarampongereye, nuko sinzarimbuka. Kera yarampongereye, nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza ambonye w'amaraso, ntancira urubanza rubi, anyita ukiranutse. Yarancunguye ngo mbuwe, niko kunyishingira, kuko adapfa singipfuye. Jye na Yesu turi umwe, nubwo adapfa singipfuye. Jye na Yesu turi umwe. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanje, ashaka kunyihebesha byantumbira mu ijuru. Reba y'Umukiza wanje wabikuyeho byose, kera yarampongereye, nuko sinzarimbuka. Kera yarampongereye, nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza ambonye w'amaraso, ntancira urubanza rubi, anyita ukiranutse. Yarancunguye ngo mbuwe, niko kunyishingira, ubwo adapfa singipfuye. Jye na Yesu turi umwe, kuko adapfa singipfuye. Jye na Yesu turi umwe. Ahangaha bazasubiramo uko bashaka. Gusubiramo rimwe cyangwa se gusubiramo kabiri? Yoga urabona Ariko tuba banditse ngo urasubiramo Tuba harimo aho igitero gusubira. ngo urasubiramo kabiri, gatatu. Ariko zifitemo n'amavuta ukuntu. Ah. Kandi umva nkeneye kuguma kuyisubiramo nanjye, nimba ari uko kera kamfashe. Wayifashe naje ntabwo ndayifata, kuko harimo amagambo amwe tuza turirimba bidahuye. Urabona nkaho kuravuga ngo kuko adapfa sigi Pfuye. ariko handitse Ubundi aravuga ngo kuko adapfa singipfuye. Ay, Naho twe dukunda kuririmba ngo ngo ubwo ubwo adapfa, adapfa singi, ni kuko adapfa kuko singipfuye. adapfa. Ah. Kuko Yesu ntagipfa. Wow, ni nziza. Komeza, umwanya ni wawe, ukomeze twinjize mu zindi. Ni ukuvuga ko turiga izina rinyezi, dufite umukoro wo kuziga, ariko sinzi Sare naje ko tuzizi. ndabona nzi kwigishamo. Ahubwo iyi ngiyi ni je wishoboye. Niwe wishoboye. Noneho turebe iyo gushoboye. Tugende kuri Nawe unyigishe. Tugende kuri 25. 25 ndayizi ariko. Wavuze ngo urayizi. 25 mu gushimisha, cyangwa ni wowe ufite izo. Njyewe ndakubwiye, nakubwiye ngo iyo uzana yose, njyewe uyu munsi ni uwo kwiga. Nijo wawe wiga, ntabwo ari wowe urimo wiga, araguma anyigisha uyu munsi. Wavuze izo mu gitabo ngo urazindusha, so noneho wowe ugiye kunyigisha izo mu gitabo. Jewe izo nzi ubundi ni uturirimbo tuvensi tuno nyine twino, utuvensi, akavensi kamwe, utuvensi tubiri, nuko. Ariko gazina Natwe turaturirimba, natwe uraturirimba. Amavensi maremare. Mpawe izo mu gitabo, ni mukumva nzikunze cyane kandi nshaka kuziga, kandi nawe tuzizi. None rero reka dufatikanye, iyi niyo. Mu gushimisha 25, reka twumve, tuzane twese ariyo turirimbiraho, turirimba nako. 25. Uwiteka n'umunyambabazi. Ni se gamme yayo hajya ni gute? Uwiteka n'umunyambabazi. Basajja. Umukunzi wacu udahemuka. Ugigira ibitero bibiri. Ibitero bibiri byonyine. Ntawarondora imbaraga agira, ntawagera urukundo rwe rwinshi. Uwiteka. Teka n'umunyembabazi, ni umukunzi wacu udahemuka, ntawarondora imbaraga agira, ntawagera urukundo rwe rwinshi. Niwe tangiriro n'imperuka, aturindisha imbaraga agira, tumushimire ibyatubayeho, tumuragize n'ibiri imbere. Tumushimire ibyatubayeho, tumuragize n'ibiri imbere. Iyi ngiyi yo ni ntoya. Niwe tangiriro n'imperuka, aturindisha imbaraga nyinshi, tumushimire ibyatubayeho, tumuragize n'ibiri imbere. Aturindisha. Imbaraga nyinshi. Cyo dukunda kuririmba ngo aturindisha imbaraga agira, nabyo ni byiza, ariko ubundi aturindisha imbaraga None se nyinshi. Kubera ko bazaririmba ngo turinde biba byavuye. No, ni umunezero gusa utuma abantu bacu bagiye ba ni nk'ako kaboroheye kuvuga, ariko kandi ni akandi kagoye: aturindisha imbaraga nyinshi. Kandi uzi nyine ko iyi ndirimbo kuva igihe nza nyitegerera bazaririmba turindisha. Imbaraga naje ubundi niko naturaga ndirimba, ariko kuva maze gukurikiza igitabo nasanze ni imbaraga nyinshi. Imbaraga. Ariko na ziriya n'ubundi ni nyinshi, agiraga imbaraga nyinshi. Ariko Ntaho siko handitse. Ntaho turabyicira. Turirimbe ngaho, reba indi uri buturirimbe ishindi. Turebe indirimbo mu gakiza. Hari indirimbo nkunda mu gakiza ivuga ngo kunda kumva amakuru y'umugwa, ariko sinzi ngo ni kangahe mu gakiza. Reka tuyishakishe muri telefone, turayibona. Indirimbo ifite amavuta ntitugomba kuyita hasi. Iba mu gakiza, niko nzi gusa ko iba mu gakiza, ariko sinzi. Ni mu 81. Ngiyi ndayibona iyi. 81 mu gakiza. Iyi yo ndayizi neza, gusa nyine hari utuntu dutoya gusa ntayizi, ariko ndayizi. Iyo ni ukwisubiramo gusa. Tuyiririmbe. Ntabwo Nayo ni nziza. Iyi ntabwo ari 81 mu ukuyiga. gakiza yo ndamugenderaho nanje. Hari zimwe nawe agomba kungenderaho, ntabwo nanjye norosha, ariko nubwo ari we uyu munsi ufite amavuta, ariko hari zimwe nza Uyu munsi kumwereka ko turiga. Eh? Tumubwire ngo twaje. Iyi ngiyi niwe uyizi, niwe njyewe ngiye kugenderaho. Kunda kumva amakuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago, kandi umuco n'umwana w'intama, umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, niko mvuza impundu, haleluya, nzinjira mu murwa, haleluya, ndi hafi kujamo, umunsi umwe nzawinjiramo. Amarira aba muri uwo murwa, ntamuruhubayo n'intambara, nta n'indwara ishobora kubayo, umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, nuzuye ibyishimo, haleluya, zinjira mu murwa, haleluya, ndi hafi kujayo, umunsi umwe nzawinjiramo. Abazaja muri ico gihugu bazaba bambaye imyenda yera, babikiwe ikamba ry'izahabu. Umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, ndagushidikanya, mw'ijuru hari umunezero, kandi umubabaro uba mw'ijuru, niringiye kuzinjiramo. Haleluya, ndagushidikanya, mw'ijuru hari umunezero, ntabwo umubabaro uba mw'ijuru, niringiye kuzinjiramo. Haleluya, niko mvuza impundu. Haleluya, zinjira mu murwa. Haleluya, ndi hafi kujayo, umunsi umwe nzawinjiramo. Yewe, turarangije. Mwagize neza, murakoze. Imana ibaheze umugisha. Ejo tuzogaruka twige izindi ndirimbo. Uyu munsi nizi turangirijeho, ariko ejo tuzokomeza, kandi namwe muzokomeze mutubwire izindi dushobora kwiga, kuko iki ni igitabo twaguze kugira ngo twige zino ndirimbo za gakondo twasigiwe natwe abatoya, tugomba kwiga buri gihe, twese tukazimenya, niko kwiza. Murakoze kubana natwe, turabashimiye abadukurikiranye mwese, kandi n'abataradukurikirana ntacyo bisaba, mukomeze mudukurikirane, niko kwiza. Murakoze.